Nitwa Gami the Psychologist. Iyi ni YouTube channel ukuraho ubumenyi bujyanye na psychology, imyitwarire, imitekerereze, ubuzima bw'umutwe n'ibindi bijyanye n'ibyo ngibyo. Niba utarakora subscribe, ukore subscribe kugira ngo ubumenyi bujye bukugeraho buri cyumweru. Hari abantu benshi usanga iyo yapostinze video ntekereza ko natwe iyo tubikora ugasanga bavuze ngo iyi video iruze guhindura ubuzima bwawe. Ukabona umuntu apostinze agapost cyangwa se ifoto imwe ukavuga ati iyi foto iruze guhindura ubuzima bwawe. Ibyo bintu bishobora kubaho. Uyu munsi turuze kuganira ibintu bitanu nabonye neza ngiye nshobora kwemeza yuko ibintu bishobora guhindura ubuzima bw'umuntu. Guhindura ubuzima bw'umuntu icyo nshatse kuvuga ni igihe ushobora gukora ikintu kikaba gishobora guhindura cyane uburyo utekereza cyangwa se uburyo witwara, kikaba gishobora guhindura uburyo ubona ibintu, ndetse kikaba gishobora no guhindura imibanire yawe n'abandi bantu mu buryo bufatika cyangwa se mu buryo bugaragarira abantu bose, uburyo buri remarkable. Ikintu gishobora guhindura ubuzima bwawe ni cya kintu gishobora kugukura ku rwego rumwe, haba mu buryo buri financial, haba mu buryo bujyanye no gukura mu mitekerereze cyangwa se maturité, kikuvana ku rwego rumwe kikakugeza ku rundi. Ni ibihe bintu bitanu njye nk'umuspsychologist nabonye nkavuga ni ibintu byahindura ubuzima bwawe cyangwa se bishobora guhindura ubuzima bw'umuntu uwo ari wese igihe abikoze. Ikintu cya mbere nabonye gishobora guhindura ubuzima bw'umuntu ni ikintu kijyanye no gusoma ibitabo. Biragoranye ko ushobora kubona igitabo kimwe gishobora guhindura uburyo utekereza cyangwa se gishobora guhindura ubuzima bwawe mu buryo bwo hejuru, nubwo nabyo bishoboka, ariko byanze bikunze kuba umuntu usoma ibitabo ku buryo buhoraho, byo ni ikintu gishobora guhindura ubuzima bwawe. Gusoma ibitabo ni bumwe mu buryo bwa mbere bwo kwinjira mu mutwe w'undi muntu cyangwa se kwiga ubwenge bw'undi muntu. Ukabona umuntu ni umuperezida yanditse igitabo, icyo gihe uba ugiye kwiga ubwenge bw'uwo muntu. Ukabona umuntu afite ikintu yagezeho kiri ku rwego rwo hejuru, ni umukire wa mbere ku isi n'urugero, cyangwa se hari traumas yahuye nazo arazitsinda, arangije yandika igitabo kijyanye n'uko yatsinze ibyo bibazo runaka yahuye nabyo. Uko usoma ibyo bitabo niko bikwagura ukagira experience, ku buryo igihe ushobora guhura n'ikibazo wasomye, ikibazo runaka umuntu yahuye nacyo ariko waragisomye, uba ushobora gukoresha kubyitwara nk'uko we yabyitwayemo. Nubwo muba muri ahantu hatandukanye, gusoma ibitabo byanze bikunze bishobora guhindura ubuzima bwawe mu buryo butandukanye. Ikindi kintu cya kabiri nawe gishobora guhindura ubuzima bw'umuntu, cyaba ikintu mu by'ukuri cyahinduye, cyankoze ku mutima, gishobora guhindura uburyo nitwara, gishobora guhindura uburyo nkora ibintu, gishobora guhindura uburyo ntekereza. Ni abantu cyangwa se imibanire n'abantu. Umuntu ashobora kukubwira ijambo rigahindura uburyo ubona isi. Wibuke yuko iyo tukiri batoya ibintu twiga byose tubikura ku bandi bantu, abaturera. Iyo umuntu akuhara kubwira amagambo mabi n'urugero, ibyo bishobora kukubakamo undi muntu ushobora kuba wenda yibona nabi kubera yuko ariyo magambo yumvise n'urugero. Niyo twaba turi bakuru, umuntu ashobora kuba muri relationship ku buryo amagambo meza umuntu amubwira cyangwa se uburyo umuntu akwitaho bigatuma wikunda kurushaho n'urugero. Abantu, umuntu ashobora gukora igikorwa cyiza, byanze bikunze nta muntu ushobora kugera kuri success atagize ubufasha ahabwa. Umuntu ashobora kuguha ubufasha cyangwa se akagukorera igikorwa cy'urukundo ku buryo gihindura uburyo witwara, ukavuga uti mana yanjye, nanjye nkwiye gutangira gukora ibikorwa by'urukundo kuko mbonye uburyo iki kintu kinkozeho, bituma nifuza guhinduka. Abantu rero ni kimwe mu bintu gishobora guhindura cyane uburyo witwara cyangwa se n'imyitwarire. Nk'uko n'umuntu ashobora gukomeretsa cyangwa se kugukorera ikintu kibi kigatuma utazakibagirwa, kigatuma uhindura uburyo witwaraga imbere y'abantu, niba wisanzuraga n'urugero bigatuma ushobora kutisanzura. So kimwe mu bintu bishobora guhindura ni abantu. Niyo mpamvu ari n'ingenzi kumenya guhitamo ahantu uba cyangwa se abantu ubana nabo.
ikintu cya gatatu gishobora guhindura ubuzima bwawe nabonye nitegereje ni ibibazo duhura nabyo, traumas. Wakoze accident, wakoze impanuka, nacyo ni ikintu gishobora gutraumatiza umuntu, cyangwa se yarwaye indwara bamukora igice cy'umubiri runaka, cyangwa se yarwaye indwara yashoboraga kumva yuko mu kwezi gutashobora kuba adahari. Urumva icyo ni ikintu gishobora kugutraumatiza, cyangwa se ni ikibazo mu by'ukuri kiba kiremereye. So ibibazo cyangwa se ibintu bishobora kuduhungabanya ni kimwe mu bintu bishobora guhindura uburyo utekereza, kubera yuko igihe uri mu bibazo umubiri ugira reactions, ubwonko buratekereza cyane. Iyo transformation uba urimo ugerageza no kurwana nabyo, ese ni gute nshobora kugira icyizere cy'ejo hazaza n'ibibazo byose ndi gucamo, iyo transformation byanze bikunze iguhindura umuntu utandukanye n'uwo wari uri. Niyo mpamvu usanga abantu bavuga bati umuntu yahuye n'ibibazo bituma aba mukuru kandi akiri mutoya, ukabona undi afite imyaka myinshi ariko kubera atahuye na challenges nyinshi n'ibibazo byinshi, ugasanga abantu baravuga yuko atari yaba mature kubera iki atahuye n'ibibazo runaka. Ibibazo rero bishobora kuguhindura mu buryo bwiza cyangwa se bubi, ariko byanze bikunze bigomba kuguhindura. Ikindi kintu cya kane abantu benshi tutaramenyera twirengagiza ariko gihindurira abantu benshi ubuzima ni ikintu bijyanye no gukora psychotherapy, cyangwa se kujya ku baganga bavura bakoresheje ibiganiro, cyangwa se urugero nk'abapsychologist. Psychotherapy ntabwo ushaka kwitindaho kubera yuko abantu benshi tutayimenyereye, ariko ushobora kujya muri therapy y'isaha imwe cyangwa se amasaha abiri, ukahava wize ubumenyi cyangwa se wize imitekerereze mishya ishobora kugufasha gukemura ibibazo 50% by'ibibazo byose wari ufite, kandi ari isaha imwe gusa wagiyemo. Therapy ishobora kugufasha kwimenya, kandi kwimenya turabizi neza ariko ari kimwe mu bintu bishobora kugufasha gukemura ibibazo byinshi wari ufite. Abantu benshi bajya muri therapy kubera bashaka kwimenya, kuvumbura aho bari bo, ese ni gute bashobora gukoresha imbaraga bafite, mbere na mbere ni izihe mbaraga bifitemo, ni gute bazikoresha kugira ngo babashe gukemura ibibazo bafite, cyangwa se babashe kugera ku ntego bashaka kugeraho. Urumva ko therapy ntako isa, ifite agaciro, ni kimwe mu bintu bishobora guhindura ubuzima bwawe bya nyabyo. Ikindi kintu gishobora guhindura ubuzima bwawe ni wowe ubwawe ku giti cyawe. Iyi point nshaka kuyivuga kubera yuko nzi neza yuko izi points zose kuvuga ngo gusoma ibitabo ibindi byose ntabwo bishobora kugira ikintu bikumarira wowe ubwawe utabigizemo uruhare. Biragoye yuko umuntu yagira ikintu ageraho atashizeho umurava, cyangwa se atagerageje kwiforusa cyangwa se kwishiramo imbaraga niza adafite akazishakisha. Igihe uhuye n'ikibazo kugira ngo ugere kuri result cyangwa se ugere ku gisubizo nyacyo, birasaba yuko ushaka igisubizo wagishizeho umutima, rimwe na rimwe ugashora amafaranga cyangwa se ukashaka inshuti. Byanze bikunze umuntu ku giti cye imbaraga ashira mu gukemura ikibazo, umurava afite, byanze bikunze ni kimwe mu bintu bigomba guhindura ubuzima. Niyo mpamvu usanga abantu benshi dutandukanye muri sosiyete, ugasanga umuntu umwe aratsinda kurushaho, ugasanga undi muntu impano ze azikoresha neza kurusha undi, kubera yuko tuba dutandukanye mu buryo dukunda gukoresha impano zacu, cyangwa se mu buryo turi motivated, mu mbaraga dushiramo, umurava tugira. Niyo mpamvu ari ingenzi ko buri muntu ashaka uburyo akoresha imbaraga ze ku kigero cyo hejuru, kuko ntihazagera ku ntego ze ku rugero rushoboka ko yazigeraho. Nizere ko ibyo bintu wemeranya nanjye ko bishobora guhindura ubuzima bw'umuntu. Biragoranye kubona akantu kamwe gashobora guhindura ubuzima bw'umuntu. Birumvikana ko ari ibintu ntavuze, nzi neza ko bishobora guhindura ubuzima bw'umuntu, kubera ko nzi yuko birigaragaza, biri obvious, nta kintu gishya cyaba kirimo. Urugero
gusenga cyangwa se no kwizera Imana ni ibintu nzi neza ko bihindura abantu ubuzima. Urugero kujya mu ishuri ukiga, turabizi neza yuko ni kimwe mu bintu bihindura byanze bikunze kubayeho, waba warize amashuri 3 waba amashuri 8, byanze bikunze education cyangwa se kwiga uburezi byanze bikunze hari ikintu bigusigamo gitandukanye n'icyo undi muntu utageze ku iyo niveau atabafite. So hari byinshi, ntabwo byose dushobora kubirangiza bishobora guhindura ubuzima bwawe, ariko reka nizere ko ibyo navuze byaguteye amatsiko ndetse yagize icyo bikwigisha. Wowe n'icyo utekereza gishobora guhindura ubuzima bwawe? Ese ni iyi video urumva ishobora guhindura ubuzima bwawe? Ese ni cyo kintu ushobora gutekereza gishobora guhindura ubuzima bwawe? Twandikire muri comments kugira ngo turusheho kuganira. Ntiwibagirwe gukora subscribe, sharing niba wakunze content, ndetse no gukora like ndetse no gukora comment kugira ngo turusheho kuganira. Njye nitwa Gami the Psychologist, reka tuzongere kubonana ubutaha. Murakoze.